mbahaye ikaze mukomeje gukurikirana ibigano bya BTN TV twizere ko mukomeje kunogerwa n'ibigano dukomeje kubategura ino mwanya tubagezaho anti-coronavirus campaign ni campaign BTN TV yashyizeho muri ibihe isi yose ihanganye n'umwanzi umwe umwanzi w'ubuzima umwanzi utagaragara COVID-19 cyangwa se coronavirus nkuko abenshi mukunze kwita ariko mu byukuri indwara nyirizina yitwa COVID-19 indwara garagaye mu mwaka wa 2019 ikagaragara bwa mbere mu mujyi wa Wuhan mu ntara ya Hubei mu gihugu cy'Ubushinwa ariko iyo ndwara nkuko igenda yandura yanduzanya akaba yaragiye ikwisakara isi yose kuri uyu munsi tukaba tubifite hano mu Rwanda akaba ariyo mpamvu rero hagiye ingamba zigiye zitandukanye nka BTN TV nayo yashyizeho ingamba cyane cyane igendeye ku bakunzi bayo kugira ngo babashe kurushaho gusobanukirwa n'ino ndwara babashe kurushaho gusobanukirwa nibyo dusabwa kugira ngo urugamba turimo turarwana nk'isi yose mu rusange tuzabasha kurutsinda ariko dufatanyije mbaye ikaze rero ngendi kare akayura Convice campaign wundi turatangira tubaha makuru y'uburyo bimeze mu Rwanda y'uburyo ino ndwara yifasha no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu Rwanda ku munsi wejo nibwo turacyafite amakuru yo ku munsi wejo ngira ngo mugenzi wa Angeliane yaje no kuba yagarukaho ku munsi wejo mu Rwanda habe habashe kubahagaragara abandi barwayi bashya bane baza basanga abandi barwayi 36 bari basanzwe bahari ubu tugeze ku barwayi 40 mu barwayi rero bagaragaye nk'uko Ministeri y'ubuzima yabitangaje ku munsi wejo mwitangazo mweshima mutegereje inyuza ku rubuga rwayo rwa Twitter yavuze yuko abantu babiri baje baturutse Dubai nubango abantu bagaragaye ino ndwara harimo abantu babiri baje baturutse Dubai hakaba kandi umuntu umwe waje aturutse Bruxelles mu Bubiligi akaba n'undi muntu umwe watawe ko yahuye n'undi wagaragaye ko na virus mu Rwanda ibi bivuze iki aba batatu ba mbere n'abantu baje bava hanze niyo mpamvu Ministeri y'ubuzima yori dukangurira kwirinda ingendo za hato na hato ikindi umwe muri uwanyuma kane yahuye nabo bavuye hanze buze ko bavuye hanze baje banduza indwara nkuko byagiye bigaragara n'andi muri rusange hanyuma kandi abagenzi bose bahirutse kwinjira mu Rwanda bahise bapimwa ndetse bashyirwa mu kato barwaye bose bari kuvirwa ahantu habugenewe kandi bari koroherwa amakuru hari nuko abarwayi bose bimo baragenda boroherwa twagiye tubona hirya no hino mu bihugu turaza no kongera kubibona ino ndwara iravurwa igakira niyo mpamvu nabo yagaragayeho bari kuvurwa ubu ngubu bameze neza akaba niyo mpamvu Ministeri ubuzima ndetse natwe twese dusaba abantu bose bazi yuko bashobora kuba barahuye n'umuntu wagaragaye bibimenyetso biri ya ndwara umuntu wese uziko yaba yaravuye hanze muri no minsi ko ashobora kuba yakwishyira mu kato hanyuma agahamagara cyangwa se agatanga amakuru kugira ngo banze baze kureba niba nta kibazo afite niba adashobora kwanduza abandi Ministeri y'ubuzima kandi ikomeza isaba abanyarwanda gukomeza kwitwararika nk'uko byatangajwe na Leta y'u Rwanda ingamba nshya zafashwe izamara ibyumweru bibiri ubucuruzi bw'ibikorwa bitari by'ibanze bwarahagaritswe ingendo zihuza imijyi n'uturere zarahagaritswe ndetse n'ingendo zitari ngombwa kuva mu ngo nta mpamvu zihutirwe birabujijwe ahangaha ndagira ngo ngaruke kuri iki kintu mu gitondo ubwo twe twazakaze turi mu kazi n'ubundi tugenda tureba niba ibintu biri kurushaho gushyirwa mu bikorwa muraza kuba mubira mu makuru yacu twagiye tubona ko abantu basa nk'aho batazi batigeze bashyira izi ngamba mu bikorwa izi ngamba bigiye twagiye tubona ko hari uduce na tumwe mu duce twa za gahanga uduce nka za gikondo aho ubona abantu bagenda ubona nta mpamvu ahubwo bimeze nkaho ari gucunganwa hagati yabo ndetse n'inzego z'umutekano twabibonye za gikondo aho abantu ubona mu byukuri umuntu niba ari kwisha hagati y'inzu kugira ngo acunge inzego z'umutekano nizireba hirya abaranyurushya ramanutse bivuze ko izo ni ingendo zitemewe zitari ngombwa hagati y'ingo n'izindi izo nazo ntabwo zemewe ngira ngo twigeze kujya tubageza tubere ku buryo muri bihugu ino ndwara yazahaje abantu hari nubwo bigera naho n'umuhanda n'imodoka ntibe yemerewe ku buryo n'amashusho yagiye yafatwa yafatishwaga za drone nabo batageze hanze ba nyirizina so iyi ni ndwara rero iyo mutayifatiye imigambi iyo mutakurikije amabwiriza iyo tudakurikije amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima ino ndwara ishobora gufata indi sura twatangiye ari umuntu umwe nkunda kubigaruka mbibutsa uburyo twagiye twivurwa twatangiye ari umuntu umwe buke hajya abantu bane ba batanu buke hajya abantu babiri ba barindwi buke hajya umwe wa umunani umunsi wakurikiyeho babaye batatu ba cumi n'umwe undi munsi wakurikiyeho babayeho babaye batandatu ba cumi na barindwi bigezaho
baba babiri ba 19 19 haza 17 17 36 uyu munsi yengeho bane bamaze kuba abantu 40 murumva ko indwara mu gihe kitageze mu byumweru bibiri intu uburyo irimira zamukaho nta nubwo tugiye no kura mu ngero z'ubutaliyani cyangwa se za mu bushinwa ntabwo ari ubwo buryo yagiye zamuka bivuze yuko tugize icyo dukora bishobora kutumira nabi cyane nahoze ndeba ku ikarita y'isi twe dufite n'ibyago byinshi igihugu cyacu ntabwo kingana bya bihugu turi abantu bakya cyane dushobora gushiduka twanduzanyije hari uburyo twatubanga isi yabaye umudugudu tuvuga tubivugira neza bitewe n'ikoranabuhanga ariko isi yabaye umudugudu kuko umuntu umwe ashobora gukongeza isi yose muri rusange rero turasabwa kugumya kwitwareka nk'uko ministeri y'ubuzima ivuga ayo niyo makuru twa dufite cyane cyane ku barwayi bari mu Rwanda kugeza ubu dufite abarwayi 40 ni imibare iri hejuru dukurikije uburyo bari kugenda bazamuka niyo mpamvu hari ibyo tugisabwa nta mpamvu yuko ingamba ku munsi umwe wo kuwa mbere barakani kuwa mbere abantu bakize ibintu mu bikorwa kwa kabiri wapi byongeye bisubiye inyuma kwa gatatu gutyo gutyo nta n'impamvu yo guhora duhangana n'inzego z'umutekano twagiye twumva n'amakuru yuko mu byaro ari uburyo ayo mabwiriza adakurikizwa ujya mu karo ugasangamo abantu hari inama ziba rwihishwa ziteye abantu hari abantu bagira gutya bakajya gusenga hari abajya gusengera mu bitare byose rero mumenye ko ari ugushyira ubuzima bwanyu mu kaga mudasize n'ubw'abandi hanyuma mu rwego rwo kugumya gukumira ko icyorezo cyakwirakwira abenshi ngira ngo bategereje icyo Rwanda Revenue bivugaho cyane cyane abasora ubutumwa bwagiye mutweza twabonye ingamba zigiye gito z'igihugu z'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro zo guhangana n'ingaruka za COVID-19 kubasora guhagarika ubugenzuzi cyangwa se audit kuva tariki ya 18/2020 yabaye Rwanda Revenue yabahagaritse mu gihe cy'ukwezi kumwe gukora igenzura risesuye kongera igihe cyo kwemeza ibitabo ngira ngo James afashe anizitangaza na rizuminge muri bone rize ryose munaribone kugira ngo mujye munaryisomera kongera igihe cyo kwemeza ibitabo by'ibaruramari abasore bagomba kumenyekanisha no kwishyura umusoro ku nyungu z'umwaka 2019 bagomba bitenze tariki 31 werurwe nk'uko biteganywa n'itegeko icyakora abasaba ko ibitabo by'ibaruramari ryabo ry'umwaka ribanza kwemezwa n'ababigize umwuga ariko bakaba batarabikora kugira ngo bamenyekanishe ndetse banishyure bemerewe gukora imenyekanisha no kwishyura umusoro ku nyungu bagize umwaka washize bashingiye ku bitabo by'ibaruramari bafite kabone naho byaba bitaremezwa n'ababigize umwuga kabone iyo bitaremezwa n'abigize umwuga mushobora kubikora igihe cyo kwemeza ibitabo cyongereho amezi abiri kuba atarabikora bivuze ko itariki ntarengwa ari 31 Gicurasi urumva ko bongereho amezi abiri kutishyura avansi ya 25% ukwicana mbere yo gukemura ikibazo mu bwumvikane kongera ikoreshwa ry'ikoranabuhanga kuri serivisi zikoranabuhanga zisanzwe nko kumenyekanisha no kwishyura umusoro hifashwe telefoni hamwe n'umurongo wo guhamagaraho contact center abasora bahawe nimero za telefone na email by'umwihariko ko bifasha kubona serivisi bifuza mu buryo bwihuse ibyo ni byavuye kuri Rwanda Revenue Authority ngira ngo ibintu tuzagenda tubigaruka ngibyo rero izo ni zimwe mu ngamba ibigo bigiye bitandukanye byagiye bifata mu rwego rwo kugira ngo borohereze abakeneye izo serivisi cyangwa se boroheze kugira ngo tunagumye twirinda ikwirakwiza ry'ino ndwara ngira ngo reka turebe ku ino ndwara noneho mu Rwanda twamaze kubona uko bimeze mu bihugu duturanye bwo ibibazo bimeze gute mu bihugu duturanye reka duhere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kongo kugeza ubu ngubu uyu munsi bamaze kubona izindi kesi bamaze kubona kesi eshatu uyu munsi bamaze kubona izindi kesi eshatu bivuze ko kugeza ubu ngubu bafite abantu 48 cyo koze 43 48 batatu bamaze babiri yarabahitanye umwe yarakize batatu babiri yarabahitanye umwe yarakize totali bafite abarwayi bagera kuri 48 kugeza ubu ngubu ariko umwe yabaje kubakira nk'uko Etienne Longonda yabivuze ministiri w'ubuzima Dr. Etienne Longonda yavuze yuko kuri munsi babaje kubona abarwayi bashya ba coronavirus batatu hanyuma muri Tanzania kugeza ubu ubwo ni bihugu duhana imbi muri Tanzania bafite abarwayi bagera kuri 12 abarwayi bagera kuri 12 bivuze nibo bafite tugaruka inyuma gato turebe ibugande kimwe mu gihugu none duhana imbibi ibugande bafite abarwayi bagera kuri 14 uyu munsi nabo bageze izindi kese nshyashya eshanu bafite kese nshyashanu uko natwe twari dufite kese enye zo ku munsi w'ejo enye nshyashya bo bafite kese enye eshanu bivuze ko abarwayi babavuye ku 9 bageze ku barwayi 14 nino ndwara
Imana ikimera niyo mpamvu izi ngamba zo zigenda zijyaho niyo mpamvu na BTN TV za hano igashyira ikiganiro gihora buri munsi kugira ngo dukumire buri mwese akireho muhate mu kurwanya uburyagende yengera ko nuko itangira itangira nta murwayi numwe mufite mwarakoze ibishoboka ibihugu mwegeranye bifite abarwayi ejo bakabumwe gutyo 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 bikagenda bizamuka hanyuma mu gihugu cya Kenya bafite abarwayi bagera kuri 25 bose hamwe nta bashyashya barimo gusa bafite abarwayi bagera kuri 25 ibihugu byose byagiye bifuta ingamba ka Republika Demokarasi ya Kongo yamaze kuvuga ko nta muntu wemerewe gusohoka no kwinjira mu mujyi wa Kinshasa umwe mu mujyi murwa mukuru wa w'igihugu cya Republika Demokarasi ya Kongo hanyuma muri Afrika bimeze bite muri Afrika muri rusange aho mubona umutuku kuri umugabane wa Afrika hose indwara arageze aho umuntu umukara naho indwara itaragera kugeza ubu indwara ntiragera mu bihugu bigera muri 7 harimo igihugu cya Botswana hafi hepfo gatano umuntu umukara murayibona akaba kandi harimo Lesotho harimo Malawi harimo Burundi Burundi abaturanye nabo ntago haragaragara umuntu ufite indwara akamo Sudani ya Majyepfo akamo kandi Sierra Leone ndetse na Sahara ibyo nibyo bihugu bitaragera amo nino ndwara mushobora kwibaza muti nka Lesotho iri hagati ya South Africa Afrika yepfo ariko indwara ntabwo iragiramo hanyuma hari ibihugu twatumaze iminsi tureba nabo indwara itaragiramo ariko nabo indwara yamaze kuba ihashinga imizi cyangwa se hakandagiza ibirenge muri Mali kuri uyu munsi bagize abarwayi babiri ba mbere nibo babiri ba mbere bafite kandi nabo bose bafite igihugu cya Libya nacyo cyabonye umuntu wayo wa mbere wanduye ino ndwara inako kandi igihugu cya Guinea-Bissau cyamaze kuba kigira abantu babiri bamaze kuba bafatwa ino ndwara ya coronavirus ino ndwara igenda itangira ahantu hamwe turabyibuka dutera inkuru tubivuga ko ari mu gihugu cy'Ubushinwa abenshi banayitaga indwara y'Abashinwa na perezida wa Amerika Donald Trump nawe natinya kuvuga ko ari indwara y'Abashinwa ariko indwara imaze kuba iyisi yose nguko uko bimeze rero ku mugabane wa Afrika ibihugu 7 byonyine nibyo ino ndwara itarabasha kuba igeramo hanyuma ku mugabane w'isi cyangwa se mu bumbe w'isi muri rusange wo bimeze bite ku isi muri rusange imibare ni 4000 amaze kwandura ino ndwara ni 4000 ni 440 440 n'abantu 145 bamaze kuvandura ino ndwara ya hanyuma 19,749 imaze kubahitana hanyuma abantu 111,942 nibo bamaze gukira ino ndwara hanyuma ndagira twifashishe urugero rwo muri Espagne Espagne uyu munsi ikaba nayo yagize umunsi ishobora kubita zibagira mu mateka y'indwara umunsi mubi cyane aho uyu munsi abantu bose mu byukuri muri rusange ifite yagize abarwayi ifite abarwayi bose hamwe 47,310 hanyuma abantu imaze guhitana 3,334 ariko uyu munsi bagize kese abantu bashyashya banduye ino ndwara abantu bangana 5,552 bashyashya banduye ino ndwara hanyuma abantu imaze guhitana kuva kugeza kuri ino saha turi kuvuganiraho niba muri no mwanya amazi hano nta bandi biyongereho n'abantu abantu 143 abantu 143 bamaze gupfa kugeza kuri no saha nkeka ko bano gukomeza kwiyongera mu gihugu cya Espagne muri Italy ubisa nkaho byagabanutse nta muntu urapfa sofa ntabwo bimeze nko misi yashize ariko Espagne urabona ko noneho niyigezweho mu kugira abantu benshi ino ndwara irimo irahitana ino ndwara rero ni indwara mbi cyane ishobora ishobora kutaguhitana ariko igahitana abantu hanyuma ku makuru yandi twavuga nuko Prince Charles ni igikomangoma cy'umwami wo mu Bwongereza yamaze kuba agaragaho ino ndwara Prince Charles niwe ushobora kuzasimbura Elizabeth mu gihe Elizabeth izaba atakiri kuri uno mwanya ubwo kaba nawe yamaze kuba agaragaraho ino ndwara ya COVID-19 niye mpamvu dusabwa dukangurirwa kuguma mu rugo coronavirus muyifate nkuriya muntu mubona wambaye ikintu cy'icyatsi yambaye iriya sinye cya kimenyetso cya coronavirus mutwe ahantu hose ashobora kuba hari cya utabizi ashobora kuba ushobora kujya gukina ugasanga umuntu muri gukina yamaze kuyandura akaba arakwanduje turebe n'indi shuro tugenda kwisho ku yindi ashobora kuba yicaye mu ndege abantu benshi baje mu ndege harimo coronavirus harimo umuntu ufite ku mugongo cyangwa ku mutwe we cyangwa se kuri we bwe afite coronavirus ari kwigendana uramucaho uramuserivukoramo murasuhuzanyije muregeranye yagukoreyeho uwo wose mu ndege arahari
twagiye ku indi shusho ku ndege ku muri gukinana mu impamvu batubuza kujya ahantu hateraniye abantu benshi muri abo bantu hashobora kuba harimo umuntu umwe urwaye indwara coronavirus akagenda ayikongeza tujya no kureba ku indi shusho muri bisi impamvu bari guhagarika ingendo zitemewe impamvu amatransport ingendo ziva mu ntara zijya mu indi zahagatse ni ukubera icyo ngicyo hanyuma turebe n'indi shusho izindi shusho noneho abatugezeho n'abaganga kubera iki tugomba kuguma mu rugo mwibuke ko muri uri kugenda hanze ariko hari abandi bantu uri gushyira mu kaga niba urwaye tekereza kuri abaganga barimo barakurikirana ku bantu umunsi ku munsi bataruhuka murebe ukuntu bamaze kuba baba bitewe n'uko bahora bambaye maske barakora bataruhuka amasaha 28 aba ni abaganga bo mu gihugu cy'Ubutaliyani barimo barwana no gukiza ubuzima bwa benshi nabo murabona yuko guhora bambaye maske guhora bakora akazi ntago byabaguye neza so mureke dutekereze ntitwitekereze ahubwo dutekereze no kubandi tutekereze ku baganga tutekereze ku bandi bantu bafite intege nkeya niba abasore cyane cyane ibyo kuregeza kandi ushobora kubino ndwara wayizanira umwe mu muryango wawe ufite intege nke ikaba ya muhitana turasabwa iki rero turasabwa gukaraba neza n'isabune turasabwa gukaraba buri gihe gishoboka cya hafi kwirinda gukorera hejuru y'abantu cyangwa se kwitsamura ku muntu niba ugiye kubikora gerageza wipfuke niba kandi twirinda ingendo za hato na hato ndetse no kujya ahantu hateraniye abantu benshi twirinda ingendo za hato na hato ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukuva hano ujya mu ntara no kuva hano ujya ku muturanyi ushobora kuba wamushyira ubuzima bwe mu kaga ino ndwara igaragara gute ushobora kumva ufite umunaniro ushobora kumva uri gukora ushobora kumva uri kubara mu go ushobora kumva ufite isereri cyangwa se ufite ubushyuhe ufyushya n'ufite uri guhinda umuriro ibyo ni imwe mu bimenyetso by'ino ndwara niwibonye hamagara rimwe rimwe kane hanyuma unishyire mu kato niba maze kubona ibimenyetso kandi ubuntu hari ufite amakuru yaho ari umuntu ushobora kuba ufite ino ndwara nabwo ukande rimwe rimwe kane utanga amakuru ushobora no gukanda akanyenyeri rimwe rimwe kane urwego hanyuma ukisuzuma ukagufasha kugusuzuma bakubaza uko umerewe bakumva hari ukeneye ubutabazi bakaza bakagutabara ikindi mugerageze buri muntu abijisho rya mugenzi we niba ubonye umuntu ari kurenga ku mabwiriza yashyizeho byibuke ibuka neza kubwo ari ubuzima bwe ariko ari gukina n'ubuzima bwawe ahangaha ni ikibazo cy'ubuzima bwawe ariko n'ikibazo cy'ubuzima bw'abandi nta mpamvu rero ko umuntu ashyira ubuzima bw'abandi mu kaga reka mbashime rero iyi yari anti-coronavirus campaign yari BTN TV ngina rikara kayora mukomeze munogerwe n'ibiganiro BTN TV yabateguriye